Ayo mapepo urimo kumva ufite akiriti mama wewe. Sinzi mu kubwa ndi kurara ndota nabi, nogera akiriti maho narabaye agapfu, ndimo kwirirwa bangurukana gusa. Ro tafadhali, uri mu kuzuka nguo ku gitanda. Tajya. Ukikivamo, wanakivamo ukaja koga gusa ugasubiramo. None Imana yangiriye neza. Ufite Koga gupfa ro. Ndyama. Ufite gupfa. Agarana. Ndeke. Ko ndakubwiye uragenda, ariko ababanyi barakubona hano, ntuzongarukira mu nzu yanjye Jeff. Nari kubwiye ko nzogaruka. Ko ndakubwira ntuzongarukira Vuga ngo mu nzu yanjye. Wazanye muzonsanga iwacu babirukanye mu nzu. Mvira mu nzu rero. Ni inzu yawe se? Ikibi ni amagambo ntuzaho ikintu igishakoshi cyabuze. Iyo misatsi izotukura. Tora bino bishimbo nijoro. Nakuvuga ngo Nakubwira. Bino bishyimbo je ntabitora. Ariko mugore we, ayo mapepo urimo kumva ufite akiriti mama wewe. Sinzi mu kubwa ndi kurara ndota nabi, nogera akiriti maho narabaye agapfu, ndimo kwirirwa bangurukana gusa. Ro tafadhali, tora bino bishimbo. Rero nta mahoro nzobona mama akiri mu Minembwe, nyoko ari aho. Ariko nkubaze Bose ikibazo. ni abakecuru. Urimo kumva ufite ubwenge neza. Ntabwo nkibwira, barabumaze nyoko. Barakuroze, urimo amapepo wewe. Barandoze nyine, simbavuga ngo uhamagara sendika. Ibishimbo bimara amasaha 8 hano, kurumva ufite ubwenge wowe. Nakubwiye ngo simfite gutora bino bishyimbo, ntibishaka bimara amasaha 28. Uri mu kuzuka nguo ku gitanda. Tajya. Ukikivamo, wanakivamo ukaja koga gusa ugasubiramo. None Imana yangiriye neza. Ufite Koga gupfa ro. ndyama. Ufite gupfa. Nzoreka gutora. Nimba uri mu kugira ngo uzopfire amaboko yanje gutya. Timwanyishe. Tuzobona. Timwanyishe. Nimba nyoko ashaje, nanje mama arashaje, kubera ko ari ugumiriye umupfakazi nawe aragoye, kuko nyoko nawe ari umupfakazi. Ziko uri kuntera Kubera n'ubwoba. ko wahamagaye nyoko, Uri mu mama kuntera, uramusiga, urimo kandi bene amapepo. mama aribo baramukurikira. Si wewe urimo amapepo. Nta mapepo. Umugore wabaye ishano. Tora bino bishimbo vuba, tora bino bishimbo. Nakubwiye ngo bino bishyimbo ntabwo utora, ikiba kibe wankubise Njyewe ngukoraho. Amaboko yanjye yagukozeho, nk'uwo nagukoraho ntiwongere kungukura. Upima ukoreho, bakujyana muri mabuye. Indi ndwara. Urabona. Niyo umusaza waza akorera ayo mabwe ni nk'ay'akabwa uri mu gusongoza, nzoyashigisha. Nyoka ataza twatubanye neza, nyoka ataza twarakundanaga, twari tumeze Ye nagisi. Abantu bose bazaga turebera, uracyabona se ko ndi Tora bino bishimbo wa mugore we. Ibintu bazagushyiramo, ibintu bazagushyiramo. Tora bino Nimba bishimbo. muri runo rugo, umunsi umwe nzoruvamo, uzoza kundeba gutya icyuya cyagukora. Ehe, tunzi Philip, tora bino bishimbo, ko ndakubwira ku neza, ko ndakubwira tora bino bishimbo. Kumbwira akabugubugu, abandi bagore tungana twatahiye rimwe. Bangana. Nguriya nyagituku abyara abana 8. Tukaza ugenda ku Abana bandi, 8. naho ubwenge Jewe naheze bwabifitiye. ku kana kamwe Kennedy, nako bamaze ubwenge babwize gutya kabaye agafu. Uri mu gutuka. Nivuga ukuri ngo umuntu yabaye umurozi, n'icyo umugizeho iyo yihannye akamera neza. Tora bino Bino bishimbo. Bibazo byose byatubwira muri runo rugo ni kubera nyoko. Hamagara mama ze hano. Nica urimo kwitwaza ngo hamagara nyoko, kwaga nyoko. Aye, hamagare Ni mama wowe se ze. Ntunamukunda kundusha wowe, nubwo ari we wakubyaye. Ntawukunda. Iyo umukunze ntibari kumuta muri biriya bita. Numara ngo uhamagare nyoko ari buza. Nkubaze ikibazo, kwaga njye Filipo maboko nsimuhaye, kwaga iwe ntafite kuza vuba. Igihe watumije. Ubwenge bw'abagore gusa bwacuramye. Navuga ngo bino bishyimbo ntazo ntora. Nica urimo kwitwaza. Kubitagura umuntu Maboko kugira ngo nahindutse. Ntunamukunda wewe, ntunamuhahaye. Ninshaka mkunde. Kuri telefone mwamvugana kangahe wowe? Imisatsi idasa n'iy'abana. Uzujana muri saro, weruka kunjana kuva nyoko aze, aribyo wongeye gukora. Va hano, so va hano, ntakubushanya, va hano, va aho ngaho, va ku ntebe, va aho ngaho ugende. Sintora ibishyimbo uri mu maso yanjye. Nagiye, ariko uzozwigira muri ino nzu na nyoko nimubura icyo muzi. Gasa nk'umushikazi w'ikabera. Ushobora kunteranya ariko baragusiganiga na nyoko neza. Ariko ni agarana. Ndeke. Ko ndakubwiye uragenda, ariko ababanyi barakubona hano, ntuzongarukira mu nzu yanjye Jeff. Nari kubwiye ko nzogaruka. Ko ndakubwira Vuga ntuzongarukira ngo mu nzu wazanye yanjye. nyoko muzonsanga iwacu babirukanye mu nzu. Mvira mu nzu rero. Ni inzu yawe se? Ikibi ni amagambo ntuzaho ikintu igishakoshi cyabuze. Iyo misatsi izotukura. Wewe ni iki? Filipo ndarigise kuko kw'Imana kandi. Soko umuntu ukoze divorce amanywa y'ihangu tutanandikishe ku bipapuro nzoba uwande. Ariko mana roho yarahemutse. Ariko kiriya kigori nama nkibona kikiza mugore yombera ipepu amapepu ko atazaba mu mugore none kuri yagiye yemewe. Ariko njewe n'amahame yanje ni ukuri kw'Imana ntazongarukira muri runo rugo. Nagenda afite musaza we, basaza be ntibamwemera ko yicaririye, ahubwo reka mu telefone. Umva bofu, ndizera ko mwabyutse neza. Bofu noneho nagize iki, uri wenyine ariko? Tegera noneho umugore yaje. Araje yamahe kudukapo twiwe twose, yasaze. Bofu narakubwiye simanza duhunze hano nje nawe. Nabanje ndahunga ndamuhunga ndagarutse yamabijari. Ngo waraje. Oya nta kibazo njewe ibyo nari nkeneye kukubwira. Nahoruka amahoro nta bindi oya yarakubwira byose. Ariko uriya mukobwa wanyu bofu narakubwiye ngo ibindi bintu bizoja hanze ari uko nje nawe twavugana. Sinankumva neza. Kumumpa ni kimwe no kubana ni kindi. Umukobwa wa shitani yamambera ijaribu. Bofu wewe wari umugenzi sinuguhisha ndakubwiza ukuri. Urumwira wanje kuva kera mushiki wawe ntazanyubaha. Sawa ariko nje birandenze kabisa, birandenze kumvikana sinambibona. Bararinda mubikemura ntiyabyikemuriye wenyine. Sawa nari nkeneye kukubwira ko ari mu nzira ikindi cyo arabikubwira byose. Sawa. Kari vugisha se ko kwagira ngo jewe ntazongarukira mu nzu n'ukuri kaba ndigipfa. Ngoro shitano aba ikibazo mu bandi abera ijari w'abaturanyi bigira ibanga ndahishira akaba asohotse ku manywa y'ihango n'ibikapu bye ngo Kennedy kuya nyokoga yagiye sha ni wowe bunyine ugiye kuba umukobwa nuko temara bewa kule injondo rugore. Wamukomera komera bunyine kigiye kutuzonga ta bintu zo kujenjuka hano. Papa, hivi mama alienda atarudia. Genda wapalenda mu voyage atarudia kesho. Unayo songa. Genda. Ntiwoshaka se ivugi? Shakaga njewe zaranze.